Merhaba, sen ne zaman gelsin? Ministre Winhebe, Van Ministre Murihano, Ministre Barokro Government, Van Ministre wa Ministre Ibijanye n'Ubumwe, n'abandi Van Ministre bari hano mwatumiwe. Ariko by'umwihariko mwebwe mwaduhurije hano. Ntabwo nshaka kwirirwa njya muri za discours, nagira ngo tujye mu buryo bw'ibiganiro bituganisha ku bikorwa kurusha amagambo gusa. Mpereye ku kiduhurije hano mwese uko muri hano n'amahugurwa mwahawe, ibiganiro byose mwagize bijyanye n'inshingano zanyu mufitiye igihugu ndetse n'inshingano twese duhuriraho nk'abanyagihugu cyangwa se abakorera mu nzego zitandukanye. Ndibwira ko aho ariho twakwibanda tukareba uko twakomeza imbere. Icya mbere, mu mahugurwa mwagize igihe cyose mwamaze aho mwari muri hamwe muri ayo mahugurwa, ndizera ko icya mbere mukwiriye kuba mwarahereye ku nshingano mufite mukabanza mukazumva. Hari ubwo tubitwara nk'aho dufite inshingano, ubwo buri wese arazumva, tukumva ko duhita dukora ibyo twumva dukwiriye gukora. Ariko byageraho wajya gusuzuma icyavuye mu bikorwa cyangwa se niba n'ibikorwa byarabaye, rimwe na rimwe ukibaza utari ko aho na mbere hose ubundi inshingano dufite turazumva cyangwa tuzumva kimwe. Ibyo ubibona iyo habonetse umwanya wo gusuzuma ibikorwa cyangwa se ibyavuye mu bikorwa, niho utangira kwibaza utari ku bundi. Ahari twese twumva ibyo dukwiriye kuba dukora cyangwa se tubyumva kimwe. Icyo nshaka kuvuga ni iki rero? Ni ukuvuga ngo mu mahugurwa muvuyemo, mu biganiro mwagize, aho niho ho kubanza kwitondera, niho umuntu ahera. Noneho wamara gusuzuma wumvise neza inshingano, igikurikiraho ni ukuvuga ngo ariko iyi nshingano nyuzuza nte, kandi ukanibuka ko atari wowe wenyine, ahubwo nk'uko muri hano no muri iki cyumba mwavuze ko muri 2000 bisaga buri wese afite inshingano mu mwanya arimo, no ku giti cye nk'umuntu ubwe, ariko inshingano nkuru kugira ngo ndetse igihugu kigeraho gishaka cyangwa ibyo gishaka kugeraho, nuko za mbaraga zose z'abantu 2000 n'imisago, 2000 n'umusago biba byakoreye hamwe
nibwo igihugu cyunguka. Naho muri bya bihumbi bibiri bisaga, buri umwe iyo yumva inshingano y'uko ashaka kubyumva, akabiganisha aho ashaka, n'undi akabyumva ukundi bitandukanye nawe akaganisha aho ashaka, ubwo twaganishije ahantu hatandukanye harenze ibihumbi bibiri. Ubwo se havamo iki noneho? Mwibwira ko havamo iki iyo byagenze gutyo? Mu Kinyarwanda ntabwo muzi ibyo bavuga gusenyera umugozi umwe. Gusenyera umugozi umwe nicyo bivuze. Nibwo ibikorwa bigaragara. Ibyo rero niba mwarabisuzumye, ndashaka ko tuza kubiganira birenze. Uko gusenyera umugozi umwe hari uko bikorwa. Mwarabisuzumye, mwasanze twese dusenyera umugozi umwe, mwasanze uko bikorwa ariko bikorwa, mwavuye hariya hari ibyo mwavuze mwiyemeje badusomeye. Nibyo, ariko byabaye bya rusange, byashyizwe muri rusange gusa, ntabwo byagiye bifata ku ngingo uko ikwiye kubimeze. Mwavuze igitekerezo, mwavuze icyemezo, biba rusange, ariko uko icyo cyemezo n'ibyo bitekerezo bizagerwaho, aho niho haba ihurizo. Niho haba ihurizo mukwiye kuba mukemura. Reka tujye mu bintu bifatika. Aho muba muri, ku rwego muriho mukoreraho, urwego rw'Akagari, iyo hari abana bavuye mu mashuri, bataye amashuri, bagahinduka inzererezi, nabyo biri mu nshingano mwagombaga kuzuza, kugwiza umubare w'inzererezi kuri ako kagari. Biri mu nshingano mufite. Uzasubira inyuma ubwire abantu uti jyewe mfite inzererezi zingana zitya. Umubare uko uzamuka aba ariko wujuje inshingano wari ufite. Kugira ngo umubare w'inzererezi se wiyongere cyangwa uzamuke, haba habaye iki? Haba habaye iki cyangwa haba hatakozwe iki? Icyo gihe ukibazwa ni inde rero? Ibyo mwarabisuzumye? Mwarabisuzumye? Haba habaye iki rero? Cyangwa ikiba kitakozwe cyagomba gukorwa n'iki? Nyuma yaho ikigiye gukorwa muvuye mu mahugurwa nk'aya ngaya,
noneho kibaye icyo utahanye uvuga mu mutima wawe uvuga uti no mu bwenge bwawe uvuga uti icyatumye hagaragara umubare w'inzererezo bw'umuzamuka ku kagari njyewe nkoreramo impamvu yabiteye ningi ingamba mfashe cyangwa twafashe kugira ngo umubare ugabanuke cyangwa two kugira inzererezi n'izi ngizi nabwo ntibigumye muri wowe gusa kubera ko wabitekereje bigomba no kugaragara mu bikorwa bigomba kugaragara no muri ya mibare niya mibare nta handi twabimenyera ko hari icyo wungutse hari icyo ugiye gukora kitakorwaga cyangwa cyakorwaga nabi kigiye kugira ibyo gihindura nta kandi kamaro k'aya mahuguru cyangwa kanyu bahamwe mukigera hamwe ibibazo akaba ariko bikemuka abana barwaye bwaki ibyo duhora tuvuga buri munsi abana bagwingira bijyanye n'ubuzima bwabo ahuri urababona barahari biterwa n'iki ubifitemo uruhare ki kubikemura wowe nk'umuyobozi kuri uru rwego rw'akagari ukora iki rero ukora ute wumvikana ute n'abandi bayobozi abari aho ukorera cyangwa se abadahari bari n'ahandi ariko mukwiye kuba muzanye n'abakorera mu nzego z'ubuzima kuzamuka ndetse bikagera hejuru kuri minisiteri mukora mute mukorana mute birahari ntibihari ibyo binyuze uruhande ntubyumve ntubivuge ntubikemure ubyo nabyita guta igihe wamwataye igihe twese tuba twataye igihe cyacu nanjye waje hano kuganira namwe mba nataye igihe cyanjye kuko ibyo ni byo bibazo duhanganye nabyo ku nzego izo arizo zose kugira ngo dukemure nicyo tubereye mu nzego turimo tutabikora nta kindi twaba tumaze ndetse ushatse wanasezera mu rwego urimo ukajya kwikorera ibyawe bindi haba hano haba ahandi tukamenya ngo ntabwo hari ntacyo tuzakubaza abahinzi aborozi abacuruzi ibyo bicururiza ubifitemo uruhare iki kugira ngo bikorwe uko bishoboka uko bikwiye ari ababirimo bunguke bibagirira akamaro nabyo urabishinzwe
bigenda bite bigenda bite ukorana mute hagati yanyu ukorana mute inzego zitandukanye ubifitemo ruhare iki nabya bindi mwavugaga byo birumvikana urifuza kumubare wakwiyongera ku kagari bashinzwe ibikorwa nibyo umubare wiyongere gukora iki murakora iki ushobora kongera umubare gusa ariko ntiwongere ibikorwa birashoboka ushobora kuva kuri batatu mukaba batanu twongereye umubare wakorera ku kagari mwebwe ku rwego rwanyu ariko uko kongera umubare biragaragara ko hongereye iki kijyanye na kwa kongera wa mubare cyangwa se twongereye umubare gusa hari ukongera umushahara nibyo abantu bakwiriye mu bushobozi bwacu iyo twabishoboye bakwiriye guhembwa neza ariko guhembwa neza kugomba kujyana n'imikorere myiza n'umusaruro nabyo bigomba gupimwa bikagaragara umubare w'abantu wariyongere icyo twavanyemo umushahara aho ubonekeye wariyongeye dore icyavuyemo niko bikwiriye kubarwa nta kundi ntabwo wakongera umubare ngo wongere umushahara ariko ibikorwa n'ibibivamo bikomeza ari bya bindi ibyo nabyo ni uguta igihe ariko ikibabaje ni uko ibyo twari dukwiye kuba tugeraho dushobora no kugeraho bitagerwaho atari ukubera ko abantu batazi ibyo bakwiriye kuba bakora nabyo bibaho abantu bashobora kutagera dushobora kutagera ku byo dukwiriye kuba tugeraho bitewe n'ibikorwa twakoze kubera ko habuze ubushobozi hari n'ubushobozi wenda buke bw'imyumvire cyangwa se bw'uburyo dukoresha butugeza kuri ibyo ngibyo birashoboka ariko gicyo mvuga ni igihe abantu bafite n'ubushobozi ntibabukoreshe ku bintu bizima bituganisha aho dukwiriye kuba tujya ubushobozi bakabu shyira iruhande bakigira mu bindi bibareba gusa ndetse bakangiza abazi ngo barangize ariko bangiza mu nyungu zabo urangiriza igihugu urangiriza abandi ariko wowe urabivanamo inyungu bikunze kubaho kenshi namwe mbwira ko muri hano ko mungana ndabizi ko mubizi ko bitubamo ko bibabamo rwose birashoboka ko umuntu yakora ikintu kitajyanye n'icyo yagombaga gukora
cyangwa atageze ku cyagomba kugeraho mu byo ashinzwe kubera ko hari ahantu yagize intege nke z'imyumvire mike by'ubushobozi buke bwagombaga kumufasha kubigeraho ibyo ndabizi ntabwo nabyirengagije ariko iyo abantu bashaka kugera ku ntego ibyo ntabwo ari byo bijya imbere ntabwo ari byo abantu bakoreraho iyo abantu bashaka kujya imbere nk'igihugu cyacu ko twifuza bashyiraho umutima ku cyo bakora bashyira umutima ku cyo bakora ndetse henshi bakagira icyo bigomwa bakihangana bakihangana banaganisha kuvuga ngo icyo tudafite ubu nacyo turagikorera kugira ngo tukigereho kwihangana ni ukutugezaho ngaho ntabwo kwihangana ari uguheba ari ukwiheba ntabwo ari byo ibi kandi mbabwira ntabwo mbibabwira gusa ku rwego rwanyu rw'ubuyobozi muriho ndabivuga ngira ngo n'abandi bayobozi bo mu zindi nzego ndetse zirute zanyu nabo babyumve kuko ntabwo ari ikibazo mwihariye ni ikibazo rusange twese duhuriyeho icyo kibazo cy'imikorere cy'imitekerereze gikwiriye kuba kitugira gifite aho kitugeza akenshi tukabusanya nabyo haba ari byo tugenderaho ntabwo ari imwe gusa ni igihugu cyose n'abaminisitiri bari hano ndagira ngo babyumve n'abandi bayobozi ni ikibazo rusange ariko ni ikibazo rusange gishobora gukemurwa n'uwo ari we wese ndetse ku rwego rwanyu ushobora no kujya no gukemura gufasha cyangwa se gufasha gukemura ikibazo kiri ku rundi rwego kikurenze uti nafasha nte uko wafasha watekereje wabyumvise ko ibyo biri mu nshingano z'abayobozi urakivuga urakivuga mufite aho muvugira mufite aho mubwira ndetse mujye mubivuga niyo waba wibwira uti uwo mbwira ntabwo yumva muranyumva mujye mubivuga niyo mwibwira ko uwo mubwira atumva uzi impamvu yabyo nibura wivaneho icyo cyaha cy'uko wabonye ikibi cy'uko wabonye ikidakorwa gishoboka ntukivuge kuko ubwo buri mu cyaha nawe uburi mu cyaha nk'uwo wakibonanye agikora igihe utakivuze wowe witandukanye n'icyo ngicyo uvuga uti jye nabivuze ku rwego rwanjye ubushobozi mfite bugarukiye aha ariko nabivuze
ubwo ba wujuje inshingano yawe yucecetse uburi nka wa wundi ukora cyacyaha mu byo ushoboye mu byo uzakora ushoboye ujye wongeraho ko ushoboye kwerekana ikibazo nubwo mu rwego rwawe udashoboye kugikemura ubwo mu by'ukuri uba wafashije intambwe ya mbere yo kugikemura imikorere ni ngombwa n'imikoranire ni ngombwa dufite ikibazo hashize igihe kinini buri uko mvuganye namwe huko mvugana namwe niyo mvuganye nabandi niyo ahari hose ikibazo cy'abantu kudakorana kutavugana niyo bakorera mu cyumba kimwe niyo bakorera mu nzimwe niyo bakora ibiri mu nshingano imwe kare nahoze nganira na Prime Minister amubwira mubaza niko ubu iki kibazo kizaherera he tuzagikemura ku bigenze bite namubajije abaminisitiri bari hano baje mu nama barabambwira nko muri minisiteri irimo abaminisitiri babiri hari abo tugira minister of state murabizi baza minisitiri imwe abaminisitiri bombi barahari muri iyo minisiteri baje bari mu nama barambwira ngo ya ngo haje umwe ndavuga undi yabujijwe n'iki ubwo bambwiraga ko hari akandi kazi yagiyemo ndabyumva akandi kazi karahari ariko icyatumaga mbibaza kuko nzi ikibazo rwose abantu banze gukemura keretse wabagira tese mbese ntabwo mbizi ariko tuzabishaka uko tubagira byanze bikunze ikibazo aho kiri ntibavugana nabo babiri abantu babiri gusa hari benshi kuvugana ari benshi wenda bifite uko bigoranye ariko abantu babiri bashinzwe akazi kamwe ntibavugane ni ikibazo ntabwo cyoroshye ndamubwira ngewe icyo mbivugira ubwo minisitiri waje n'ibyo twavugiye hano ndetse n'ibyarebaga iyo minisiteri barimo bombi ari babiri basangiye uwaje niwe wabyumvise gusa ntazigera abiganira na mugenzi we ntabwo ari ugusetsa niko bimeze nicyo ntabwo ari ugusetsa gusa ndavuga ngo icyo mbibarije ni icyo ngicyo ubu ni ukugira ngo ndabizi ko uwaje n'utaje ntabwo bazagira uwo baganira ikibazo cyavuzwe muri iyi nama kireba minisiteri barimo bombi bayobora n'uwo wundi najya mu yindi nama uwo wundi atagiyemo ntazagaruka ngo babiganire ishwe
murumva icyo nshaka kuvuga ariko nka nibaza ariko ikibazo kibiki kandi ntabwo ari ikibazo kitigeze kiganirwa biraganirwa buri munsi ku buryo ikibazo kiganirwa hashira amezi cyagaruka ukabaza uwo minisitiri wundi utaruhari cyaravuzwe kireba minisiteri ye ukamubaza uti kanaka ntabwo wibuka cya kibazo cyarebaga minisiteri yanyu mwaragikemuye ati sinari mpari nicyo gisubizo ntiyari ahari so agomba kuba ahari kugira ngo acyumve kubera ko nta communication kubera ko atari ahari ntabwo akizi ntabwo yacyumvise ibyo icyo bitwangiriza ntabwo kigira uko kingana icyo byangiza akantu gato nkako kuvuga ngo nari mu nama ikibazo cyavutse abantu babaje ikibazo kireba minisiteri runaka nasubiyeyo nakiganiriye usibye na minisitiri mugenzi wanjye nakiganiriye n'abandi dukorana niyo yaho hatari minisitiri wundi wa kabiri abandi muri minisiteri kuvuga ariko muzi ko ejo bundi turi aha ngaha abantu bazanye ikibazo kitureba tutuzuza kandi twari dukwiye kuba tugikemura ashwe niyo mpamvu rero mu mikorere n'ibikorwa bivamo bigaragara niyo mpamvu duhora turi mu bibazo dufite ikibazo kinini cyishyira mu bikorwa ibyemezo politiki tuba twarafashe policies tuba twarafashe ni ikibazo kinini cyane kubera ko bihora ukabisubiramo kabiri gatatu kane ikibazo mutubabarire tugiye kubikora tubabarire tugiye byabaye nk'indirimbo mutubabarire tugiye kubikora yabaye indirimbo kuvuga uti ntabwo ari byo mvuga kubikora mukwiye kubikora ugiye kubikora ni byiza kubisezeranya ikibazo cyari mwabujijwe n'iki kubikora cyagihe ahubwo mwari mukwiye kuba mubikora nicyo ukwiriye gusubiza ariko nta gisubizo afite ariko mu by'ukuri njye nagisubiza aho kiba byaturutse ni aho ngaho nk'uko uvuga ngo bicaye hano mwavuze ibibazo mwagiye ntawakurikiranye nta n'uwavuganye n'undi none se ubwo bizakorwa bite niba nta n'uwakurikiranye niba nta wavuganye n'undi niba bizakorwa bite ariko mukemera abantu bose bakemera bigahora ari uko bimeze buri gihe cyose ndetse bikazavamo n'aho mutangira kubeshya kenshi murabeshya bya bindi mwita ni ugushushanya gutekinika gushushanya mugatangira gutekinika utangira kubaka ikintu kikuvana mu isoni uwo mwanya gusa ariko byapfuye erega bipfa gusa ibipfa ntabwo ari ibikorwa gusa mwica n'abantu
n'abantu barapfa n'abantu batakaza ubuzima kubera uburangare kubera kwibagirwa kubera kumwe atakoranye n'undi atavuganye n'undi umuntu agapfa business zigapfa ibintu byose bigapfa kubera ko hari ikintu kimwe gusa utakoze ntiwakurikiranye wowe ngo ukore ibyo wari ukwiye kubukora nta nubwo wafatanije n'undi wavuganye n'undi uko mukwiye kuba muzuzanya kugira ngo ibikorwa bikorwe abantu bagapfa ahagombaga gushyira urugomero rw'amazi ejo imvura zikagwa nyinshi amazi akaza agahitana abantu none se bwose wowe ubishe hagombaga kugira urugomero uburyo burahari wagombaga kuba waruzanyije n'undi muntu kugira ngo nawe akore ibyo akora nawe ukore ibyo ukora muzuzanye bikagira ibikorwa bibuza ariko kubera ko mutabikoze mwigiriye mu bindi bibareba amazi araje ahitanye imiryango irabishe nimwe muba mukwiye kuba mubibazwa ko rimwe mwabishe niwo uba wishe abantu uragiye mwubatse inyubako izo arizo zose mwubatse amashuri amavuriro muratekenitse ejo inkuta z'inyubako zigeze zitya ziraguye zishe abantu kubera ko watekenitse buri wese yari afite icyo akora ashaka kuvanamo abantu barapfuye kuki atari wowe ubabazwa ko ari wowe wabishe kuki utababaza ko wabishe utababazwa ibyo mvuga ariko murabizi murabyumva cyangwa ni amakuru gusa njyewe mvuga ibyo mvuga byabashoboye ntabwo mubizi ntimubyumva murabizi ndashaka kumva ko mubikumenya niba mutabizi mumbwire ngo ibyo ngibyo ni ibintu bagomba kuba barakubeshye bitatubamo nibyo sibyo tubane nabyo se twibanire nabyo abapfa bapfa bapfe ababyungukiramo babyungukiremo twibere dutyo niko bikwiriye kuba bimeze kuki tutabihagarika rero kuki tutabihagarika hanyuma kuki tutakora uko dukwiye kuba dukora ngo dutere intambwe twihute mu majyambere tugere aho dukwiye kuba tugera mu nyungu zacu twese za rusange niki gikwiriye kuba kituza munsobanurire rwose ndabivuga ndi hano twese twahuriye hano ntabwo ari uguhura gusa ngo twizihirwe turirimbe tugere dutya ibyo bikwiriye kuba ibyo kuririmba kunezerwa kubyina ibyo ni byiza ntawe utabishaka ariko iyo byageze ku kazi iyo byageze ku nyungu za buri muntu wese ya buri munyarwanda z'igihugu bigenda gute intego dukwiriye kuba tugeraho tuzigeraho dute kuki tutabishaka
atazigeraho minister wa infrastructure bintu amazi iminsi bambwira by'amazu inkuta zigwa ibintu byarabitebuka bishica abantu biterwa n'iki bigira ko ari iki ari n'ibyavuba y'amazu mwubakiye abantu yarakwiye kuba yarwaho abantu bakagenda bakayamurika ngo twubatse amazu y'abantu bakwiriye kuba babamo yarangiza akabago hejuru aba habaye murakoze kwa biriho cyangwa ntibiriho urabizi hari ibyuzi byavubaho ibintu cyangwa ntabyo hari biherutse kubanya kwa perezida wa Repubulika aha mbwira muri make amateka yabyo impamvu bibona kubereye ni umudugudu wa Kinyinya bita umudugudu bakunda kwita umudugudu w'urukumbuzi abubatswe mu 2015 wubakwa n'umuntu bita Sabimana Ja bakunda kwita Dubai aho umudugudu ngira ngo washize mu cyumweru gishize kwa kane cyangwa kwa gatatu mu mvura yaguye hari imvura yaguye usenya annexes cyangwa amazu yarafatanye n'andi ariko investigation ziri gukorwa zagaragaje yuko amazu yubatswe yarakoreshejwe nta standard zari zubahirijwe cyangwa se building code enforcement ikindi cyari kimaze kugaragara cyo nuko bakoresheje poor materials okay rero reka twumvikane birabaye gutyo birinda kuba bigahera bigitangira bikarinda birangira n'abantu bakabijyamo gute hagataho inzego ziba zirihe zose zari zose bireba ubu ni ukuvuga ngo umuntu wese ushatse yikorera ibyo yishakiye ni bya bindi navugaga mu nyungu ze agapfunyikira abantu amazi nuko bakigendera ejo bikagera bityo bikagwa hejuru y'abantu biri hagati yacu y'abayobozi guhera hasi kugera hejuru kuki bibaho bishoboka bite Your Excellency ni byo mwarimo mutwigisha ni ya mikoranire inzego zigeze zitandukanye ari urwego rushinzwe kurebera enforcement ya building code urwego rushinzwe inspection I say bivuye muri inspection bamaze kubona yuko habaye mupua cyangwa se batubahije ibyasabwe hakozwe ko kugira ngo uwo muntu ahagarikwe cyangwa se uwo muntu abiryozwe cyangwa se wamuhaye muri icyo gihe bimaze kugaraka muha occupation permit kugira ngo yomaze ajyemwo aturwemo n'abantu rwego rwamuhaye occupation permit yo rwayimuhaye rukurikije iki kandi ibyo bintu byose byaragaragaraga precisely ari bimaze imyaka gana byo myinshi nimwe akakubwira ngo uyu muntu ubwerega nabyo bigashaka yubatse ahantu hatariho ubwo ni urundi rugero ndetse akubaka inza akayirangiza ariko ubwo muba muri abantu bazima cyangwa bakoresha ukuri koko umuntu yubatse inzu ahantu hatariho amaze imyaka ibiri yubaka arayirangiza nta urabona ngo uyu muntu aho yubaka nta uhakwiriye kuba hubakwa mumbwire ukuntu bishoboka mumbwire impamvu bitubamo Your Excellency ukurikije uko inzego zubatse ubundi ntabwo byakakwiye kugera kuri urwo rugero hari aho yubaka nk'uko mwabivugaga Your Excellency hari inzego zihari hari inspection team
ziri mu murenge hari ziri mu kagari hari ziri ku rwego rw'umugi nibyo nshaka kumva rero ntabwo mbyumvaye mwe murabyumva ni munsobanurire abari hano mwese nabari hejuru ufashaka kugira ngo mwire ndashaka kubimenya nimwe bibamo nimumbwire mwe bishoboka bite nge simbyumva kuzaba ari wowe uvuga ute ibi bintu byabaye sibyo ntabwo byari bikwiye kuba byarabaye nibyo ko ubivuga ariko bimaze imyaka ibiri ibikorwa bimaze imyaka ibiri umuntu yaratangiye amara imyaka ibiri arangije ibyo yakoraga hanyuma uravuze uti iyi nzu aho yubatse ntabwo ikwiriye kubihari habaye iki mu myaka ibiri habaye iki ku buryo utayibonye ngo umuntu ahagarikwe habaye mwese muba muhari nyine inzego zose ziba zihari guhera hasi kugera hejuru nimumbwire ikiba cyabaye kugira ngo bigende gutyo tujye tumenya ikibazo kinaremereye kimaze imyaka ibiri tubwirwe nuko kisha abantu cyangwa havuyemo ikindi kibazo nacyo kiremereye nimumbwire ukuntu bitubamo tukabyemera akaba ariko tubaye gusa mwarangiza mukajya mu mahugurwa n'ejo mukaza yasubiramo ariko icyo kibazo mukabana nacyo sobanurire ndetse n'ibyabaye mbere byaguye byishe abantu ntibituviremo isomo ahubwo mu yindi myaka bikongera bikaba turaha Your Excellency biragaruka kuri cya kibazo cy'imikoranire na cya kibazo cyo guhishira no kudatanga amakuru ku gihe hanyuma tubaye ingwate z'ibyo ngibyo twibere dutyo rero twibereho dutyo tubyemere none zibi amaherezo azaba yahe Your Excellency no guhinduka no gufata responsibility ariko nanone gute se muzajya mu kiriziya musenge muza hari icyuma umuntu yabanyuzamo hari urukingo hari nimungira inama tuye dute hari umugezi twabajyanamo tukabajandikamo hari bamwe babatizwa babajandika mu mazi nuwuhe mugezi twaba twaramo rwose niteguye kubaherekeza nkirwa mbajandika muri uwo mugezi nimumbwire nuwuhe kuko tuve mu bintu bya siyori by'amagambo gusa tugomba kujya mu bikorwa kuko ntabwo twabana muremera ko tudakwiye kuba na nabyo dutyo kandi nibyo ariko tukananirwa gutera indi ntambwe ngo tuvuge ngo bizakemuka bityo ko bimaze imyaka bimaze igihe Your Excellency ngenda bibonamo ibintu bitatu ikintu cya mbere nuko hari aho tugera tukaba ntibindeba umuntu akavuga ati ndabiharira inspector kanaka niwe ubishinzwe ubwo akabyihorera kandi wenda biri kubaka iruhande rw'akagari akabicaho ni umuyobozi w'akarere ni umuyobozi wo muri minisiteri runaka akabica akabireka birabazwa kanaka ikindi cya kabiri mbona Your Excellence ni guhishira kuko ibyo biba byavuye muri za inspection cyangwa biba byavuye muri izo raporo ziba zakozwe
urebye nk'iyo kesi yo 2015 haraho byagaragaye yuko hari inspection yari yakozwe yari yamubwiye yuko yakoresheje poor material especially steel bar yakoreshaga muri reinforcement muri concrete ibyo ngibyo bikagaragara ariko nyuma bigahishirwa abantu bagakomeza bakamureka bakubaka ari nabwo haza kuvaho cyakintu cyo kuvuga ati ibyo byagaragaye ariko wa muntu ibyo bimaze kugaragara wabibonye yabihishiriye cyane batabihishiriye hari urwego yabigejejeho urwo rwego ntirwafashe imyanzuro your excellence kugeza kuri cya rwa rwego yamazu bageraho bakamuha occupancy permit ya gukorera muri yamazu kandi cya kibazo cyagaragaye nibyo ariko rwose ibyo uvuga nibyo ariko hari cyo ngishaka kumva ntarumva ariko hari kindi nkeka ntabwo nayinze ko abanyarwanda ariko duteye bundi nayinze ko abanyarwanda banga umugayo abanyarwanda ba ikintu mu rurimi rw'amahanga bita kuba spineless mu kinyarwanda umuntu yabigira ati n'abantu baraho batagira innocence you know batagira n'umutima ushobora kwanga ikintu ngo uvuge ntabwo icyo gishoboka ndacyanze ibintu biraho bihora bibi bimeze nk'iki mbese icyondo biraho bibi before bagana bitagiramo akantu kaka gakomeye wumva wa muri aho icyo mbivugira hari ugutinya kubwira umuntu ko akora nabi kubera ko bifitemo inyungu ariko hari no gutinya kumubwira gusa kubera ko utinya ntiwabwira umuntu ntiwamureba mu maso ngo umubwire nicyo mvuga ni ikintu kiraho gifobagana kiraho kiki abanyarwanda muri aho ni ibintu kuba ndi umwe muri mwebwe birambabaza kubaho utyo gusura mukuru muto nta muntu uhangara ikibi ngo cyangwa ukora ikibi ngo umubwire ati ntabwo ari byo koko ubu ni uko mumeze muri ibintu biraho bitagira icyo byanga bitagira icyo bikunze kizima bitabe bikaba ibintu bijyana amazi akaza akagutembana akagutwara ukagendera hejuru ukarinda aho kuroha ukaba wanapfa ubu ni uko mumeze mwebwe mwese muri hano abayobozi guhera ku muto kugeza ku mukuru n'igihugu cyanyu ubu ni uko kimeze muri abantu wakwicara mu cyondo ntumenye ko ari n'icyondo ukavuga ngo ntakivamo ntagihagurukamo kikababara kikagira agahinda ukibera mu cyondo nuko mumeze ibyo uvuga nuko bimeze bintu umuntu akora ikibi mukireba mukagiherekeza muga ninde yitwa nde Kayihura ni Kayihura bavuze ngo yitwa nde azwi ku izina cyane rya Dubai hari ku izina rye ni niba ntibeshya neza Your Excellence yitwa Semana Jean yitwa nde azwi ku izina rya Dubai ariko Dubai umuntu yitwa Dubai yitwa Sabimana Jean akaba akora nibyo mukajyaho muka hakabura umubwira ati wewe ubu muri bintu bifobagana gutyo mwese society kamere cyo umuntu akaza akabakorana
ibibica cyangwa ibyica banyuga kuko ibyo uvuga wenda hari ubwo wowe utabyitaho kubera ko byahitanye abandi ariko bikugezeho bigahita nabawe nabwo wakomeza kandi nabo bizabageraho iyo byabaye umuco iyo byabaye umuco ntawe bitageraho so ubwo bizagera kuri mwe namwe bibahitanira abantu kubera ko Dubai Dubai ntawamuvugaho ariko inshingano mufite mwafashe iziki wagiye Dubai akaguha akazi ugakorana nawe ukaba umukozi we Bravo. Ubwo rega nubwo byarabaye. Muzi n'icyabiteye, muzi n'uwabiteye. Ariko nta nutinyuka kuba yamuvuga ngo mubwire ati wowe rega ufite icyaha hano. Ashwe. Ubwo na ministre ubwo rahoza ntabwo uzavuga kuri Dubai. Kandi ni wowe uyitubwiye. Ibyo ni wowe ubizi niwe ubitubwiye ariko nawe kugira ngo uzavuge uti umuntu witwa Dubai yakoze iki ngo anakurikiranwe ga babimubaze ashwi nawe ubwo uzicecekera muri abantu baba icarire nta kindi nakora thank you excellence ariko ubwo murumva uko mumeze murumva uko muteye hari abayobozi natumiye ngo baze hano hari ni administrator w'akahe karere ni Kicukiro ni umudamu ugomba kuba ari hano ari he aha nahoraga nifuza kukubona ngo nkubaze nawe uribuka ubwo naje muri Kicukiro ndi kumwe n'aba prime minister ndi kumwe n'aba ministers n'abandi tukaza tukabona inzu ahantu ku muhanda iraho imaze igihe bambitse ibintu bisa nk'iby'abantu b'abasazi bambara urayibuka twari kumwe twari kumwe nyakubahwa minisitiri waraduherekeje twari kumwe ndabyibuka yego ndabyibuka nyakubahwa perezida wa repubulika ibyo twasize tuvuze aho ngaho urabyibuka nabyo yego ndabyibuka hanyuma y'amezi nza kongera kuhanyura nsanga nta kintu na kimwe kigeze gikorwa nabyo urabizi ndabizi nyakuba his excellence aha ye rero ntabwo nigeze mbyumva ndongera mbwira prime minister mbwira n'abandi bashinzwe ngira ngo na minister of infrastructure nawe waruhari waruhari cyangwa warutaraza wowe icyo gihe uri mushya ariko nabyo ntacyo bivuze kuko uraza ugakomeza ibyo usanze bigakomeza uko bimeze ntihagire igihinduka abari bahari abari bo bose najyanye meya w'umujyi waruhari urabyibuka nawe hagashira amezi nkagaruka nkasanga ahubwo nibyo twumvikanye bigomba gukorwa byasubiye inyuma ndashaka ko mubinsobanurira icyabaye tamhere kuri wowe uba wicaye ndaza kukubaza mwira murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika icyambere na mbere turasaba imbabazi kuko habayemo gutinda
Nambaba zinkene gusobanura we nsobanura ibyo nakubajije. Mukimara kubitwereka twegereye uriya mu nyiruriya mutungo yitwa Yanike dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cyari yagize bite? Dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cyari cyararangiye. Duti ajya gusaba ikindi aha kiboneye. Uvuze ngo mwageze mute mwaramwegereye. Twaramuhamagaye. Oya vuge ibyo wavuze mbere. Twaramuhamagaye. Baramwegereye. Bagiye barahendahenda. Bagiye bomboka. Baramwegera. Twaramuhamagaye nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Dusanga yari icyangombwa cye cyo kubaka cyararangiye. Bamuhamagaye hashize igihe kingana iki maze kubibabwira? Ntabwo byibuka. Ndabyibuka mwadusuye ari ku cyumweru tumuhamagara ari ku wa mbere ariko dusanga icyangombwa cye cyararangiye. Nyuma y'iminsi mike icyangombwa cyararangiye cyararengeje igihe. Ubwo ninjye wabafashije rero no kubimenya ko icyo nicyo twasaba. Iyo ntaza ntabwo muba mwarabimenye. Nicyo twasaba imbabazi nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ariko imbabazi ni iziki? Njye nta by'imbabazi byihorere. Ndashaka kugera ku bikorwa. Mwaramuhamagaye musanga icyangombwa cyararangiye. Ubu icyo kibazo ni kimwe. Tumutegeka ko akivuguruza akora extension arabikora yahise akibona ntabwo byatinze. Nyuma rero ntabwo imirimo yahise isubukurwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nacyo twasabye. Ubu ikibazo cyawe ni iki? Ni iki wowe ufite nk'umuyobozi w'ikibazo cyawe? Ikibazo mfite nuko ntabikurikiranye hakiri kare. Uba nahari ariko ukorera urahaba ukurikirana ibyaho. Nibyo umuntu yaje akagufasha akabikwereka nabyo ntubikurikirane. Ibyanzinduye bikanzana nkaza no kubikwereka turi kumwe n'abayobozi bandi bose navuze. Ugatinyuka ukagenda ukaryama ugasinzira gusa ukabyibagirwa. Ugataha ukabyibagirwa. Kugeza igihe nzongera nkabibaza abantu bakongera bagasubirayo koko ugatinyuka wowe. Ukaba ukiri hariya ukiri n'umuyobozi. Turabasaba imbabazi nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Imbabazi zirampikize. Imbabazi usaba ndazivanamo iki? Ndazikoresha iki? Urazinsabye ndaziguhaye havuyemo iki? Haravamo iki? Haravamo ko uhinduka ukaba umuntu muzima uzagira icyo ukora, haravamo ko ndashaka ikivamo nakibuze. Ni iki? Imbabazi niko kazi twirirwamo, ni imbabazi gusa. Uba hariya cyangwa uba hanze? Nawe bambwiye kuriya nyir'inzu aba hanze cyangwa? Ntuyemo hariya nyakubahwa. Iki? Ntuye muri Kicukiro nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Wowe? Yego. Nyir'inzu we? Uriya mugabo. Urabizi niba ari n'umugabo niba ari n'umugore? Nyir'uriya mutungo nawe ntihaba, aba muri Kicukiro. So mukibanira muri Kicukiro gusa ntagire ikintu mukora? Niyo umuntu yaje akakibereka ntagire igikorwa? Icyo habereye ni iki se noneho nk'umuyobozi? Habereye iki? Icyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntabwo biri mu byihuta nk'uko natwe tubishaka. Ibyo mushaka simbizi. Ibyo mukora cyangwa mudakora nibyo mbona, naho ibyo mushaka byo ntabwo nabimenya. Ibyo mushaka ubundi nkwiye kuba mbibwirwa n'ibikorwa mbona.
n'ibindi se nabibwirwa n'iki byo ushaka mu mutima wawe nabibwirwa n'iki meya w'umuji waruhari nawe so ninjye wagombye kugusubizayo ahantu twagiye mbere Your Excellency, kongwa bitwibukije tugezeyo twasanze. Oh yabanze usubiza ikibazo nkubajije. Yes sir. Nabanje kubibereka ngomba no kugaruka kubibibutsa. Abari ubikora ubwo niko byagenze Your Excellency. Niko bikwiriye kugenda. Ntabwo ariko bikwiriye kugenda. Kubera iki ariko byagenze rero. Warakurikiranye ariko imbaraga twashyizemo warakurikiranye yes warakurikiranye aho wasubiyemo aho narinze kubabwira mu gasubira mwari mwarakurikiranye twaramushatse mwari mwarakurikiranye nicyo mbaza mbere ntago twakurikiranye ntago uravuga ibitari byo kubera iki ntago twakurikiranye ko munatubaza turashaka ibibazo nange hari aho byagera nkatera ibibazo gaburiya ubona mutera ibibazo abandi bantu nanjye nshobora kubatera ibibazo navuga jya uvuga wabanje gutekereza naragenda habereka mumara igihe mudakurikirana ndinda kongera kubisubiramo mbwira Prime Minister bwa kabiri nyuma y'amezi uratinya kuko abisimbuka gusa ndakubaza utinya kuvuga ngo niko byagenze ko byagenze gute kubereza Your Excellency mwarabitweretse hashira amezi ageze kuri abiri koko nane hashize amezi ane sinzi ukuntu bara hashize amezi ane nibyo Your Excellency twararangaye we are sorry for that kurangara birimo iki mu buyobozi harimo allowance yo kurangara ntaye tufite wowe buri munsi ku kintu cyose bagomba kubamo kurangara ntabwo ariko byakagenze Your Excellency twararangaye kuko bigendera iki gutyo rero nicyo kibazo kuki bigenda gutyo muba muri Your Excellency abona n'igisobanuro twagira kuko habajemo kurangara muratwibutsa koko abari bwo twongera gusubirayo kugira ibyo dukora akazi ibyo mushinzwe ni ibikize mushinzwe ibiki mushinzwe kurangara gusa niko kazi ntabwo ari byo Your Excellency so nicara ni munyumvire nk'ibi ibyo nababwiraga ni munyumvire nk'ibi ngiye mwebwe bayobozi bantu muri hano mbwira tubinyure hejuru tuze turirimbe muvuye mu mahugurwa dutahe ibingibi tubyihorere amaherezo araba yahe amaherezo yiba azaba yahe komeze dutya kugeza ryari ariko iyo mwibaza muri aho mutekereza ariko se ko abenshi hano mwese bacyari bato aho nahereye nyuzamo ijisho nta mukuru muri mwese abenshi muri mwe muri igice cy'imyaka yanjye mfite muri za mirongo itatu aho ngaho ubwo ibyo ni kubye kabiri mirongo itatu n'ibindi ni kubye kabiri muri aho ariko nta mbaraga mugira nta n'ibintu biraho bikaba mu mubiri no mu mutwe byose bikaba ibintu bihari mukabyemera
ibibazo se igihugu gifite gihanganye nabyo ubwo ruhare rwanyu rubaye uruhe ubu ibintu bizajya bipfa muraho mwe mureba muri abantu beza batajya bagira icyo bavuga batagira uwo babwira batagira haba hagize igikorwa kikaba icyaha gusa ubu mwumva ariko niko mwaremwe niko mwiyumvamo nibyo mwiyumvamo muri aho gusa mu cyongereza nibyo bavuga neza ngo neither here nor there ntaho muri ubu tubatungira ibyo gusa ngo ntaho muri mbega ubuzima bupfuye ubusa ubu intego yanyu ni ugupfusha ubusa ubuzima bwanyu twakoze rero n'amakosa ejo bundi muri ibi bihe bishize mwabonye ko abanyarwanda basigaye babaho bakageza mu myaka 70 mwarabibonye ubu pe ni 70 igiye gupfa ubusa mwabyihereye abandi se bakayibaberaho mwe mukigendera bya bindi kinyarwanda babyise neza ngo no kwitaba Imana mwayitabye hakiri kare hakaza abashaka kubaho bashaka kugira ibyo bakora bizima naho mwebwe ugategereza imyaka 70 kugira ngo uzayitabe ukora ubusa wagiye kare ukigendera ukareba gutwara imyaka y'abandi imyaka yo kubaho rero bayobozi muri hano mugerageze abantu urebe ko hari ibibuze uhora dushakisha iyo bavuze ibintu by'amikoro bavuga tuvuga amafaranga yo kugira gute ibyo byo birabuze ntibigeze ku rwego twifuza turashakisha twajya gute ariko namwe muribuze mureze tugashakisha ibyo dushakisha bituruka ahandi cyangwa ku bindi bikorwa ariko mwebwe muraho ariko namwe mwaribuze umuntu yibura ate muribura mute ibyo ubwo bwose mwebwe mukwiye gufasha abaturage aho babaho bakorera mugakorana nabo mukabayobora abahinga bagahinga kijyambere bakeza bakasarura bakave aborora nuko abacuruza bafite inganda zishobora kugira ibyo zikora turashaka gukora ibintu hano turashaka gukora hano ibyanyu mwamenyereye byo guhora mwambuka imipaka no kugura ikibiriti ukambuka umupaka ukajya kugura ikibiriti ariko pe mu mutwe niyo umuntu yabagira ate nta kijyamo ubu ushaka kwambuka imipaka mujya kugura isabune mujya kugura ibibiriti mujya ntimushobora kubikora hano mushobora cyangwa uwabikoze ari i Kigali ntashobore kubigeza mu turere ahandi ngo babi isoko
riri mu Rwanda no hafi y'imipaka mbere na mbere ni isoko ry'u Rwanda ry'ufite ibyo akora mu Rwanda akwiriye kubaheraho uranyumva icyo nshaka kuvuga ni isoko ni ukuvuga ngo wowe uri hano umuntu uri Nyagatare nkwiye kuba mugezaho ibyo nkora cyangwa ncuruza nutajyayo nutabimugezaho nudashaka uburyo bimugeraho ku buryo ndetse wagera ibikorwa hakorera cyangwa santro hashyira itanga ibyo ukoraho ngaho ikizavamo wa Nyagatare azajya yambuka umupaka ajye kubigura hehe hakurya ubwo ahubwo wamuhinduye isoko ry'abandi nicyo bivuze imipaka yose uko tuyifite ntibamushaka mwe gukora ubusa mukajya mukaba isoko ry'abandi gusa bajya gukora ikintu cyose n'amazi ugasanga hano abantu barakora amazi inyange irakora amazi hano ariko ntishobora kuyageza ku mupaka niho kuvuga ngo barese ngo abo mu mujyi gusa bari banywa ayo mazi abandi mwishakire bazishakira barambuka bajye gushaka amazi hanze atari na meza nk'ayo wowe wakoraga kuko niko ugize abawe bo mu gihugu cyawe icyo bivuze abacuruza minisiteri ishinzwe ubucuruzi mwakwigisha mute inganda n'ubucuruzi n'iki mwigisha mute abantu cyangwa mwibera hano mu mujyi gusa mukadamarara n'abantu bakirwariza ariko usibye minisiteri ibishinzwe namwe bayobozi niko mukwiriye kuba mubyumva ndetse byatinda mugatera igitero muri minisiteri ukabibwira ngo hari ibintu dukeneye wari ukwiye kuba utugezaho hari aho igihugu gifunga nk'ibindi bihugu byose uko byagiye bifunga waba udafite ibintu mu gihugu utegereza ibiva hanze ntibize ubwo ingaruka zabyo ni izo ngizo murazumva ariko bigiye bisanga dufite ibyangombwa mu gihugu twigezaho icyo gihe ubukana bw'icyo cyorezo buragabanuka ntabwo buba nk'uko bwakabaye ariko igihe icyorezo kidahari nabwo birunguka birunguka abahinga sigaye mbona ngo bijya hanze ndetse mu bihingwa bisigaye byiyongera ntabwo turagera aho tugera biriyongera ntibizabashuke ngo mubwire ngo byiyongereye ngo 200% bagahamagaza bagakora pate bakadutumira twese ngo tuze ngo kubyongereye ariko wajya gucukumbura ugasanga ni 200% z'ubusa 200% of nothing is what haba hari iki 200% by'ubusa ni iki ni ubusa so muzamuye abantu bakore hari ariko nibura biba byagaragaye ko hari ibishoboka dukwiye gukora ibishoboka
na usaba abantu gukora ibidashoboka sibyo rekambe ndeke aha hanyuma yarango reka mbahe break iminota 15 mwinanure hanyuma tubareke twongere ndashaka noneho nge navuze narushye ndashaka kumva ibyo muvuga namwe mumbwire asante.